enough better. Ntabwo nkuzi bigiye kure byatuma nkwizera. Ntacyo na kimwe nkuziho, kandi ntabwo nizera uwo ntazi. Si, patron. Kumba dore T-Bag, karame databuja, wangaha aracinya inkoro. Can I trust this Bobo? Data, umuntu uramuzi, twamwizera musore wanjye? He's a snake. Ni inzoka uyu muntu. He stabbed me in the back every chance he got. Kuva namumenya amambere hose yagiye kenshi angambanira, mpemukira, aneza ab'isi. Ntabwo ari umwizerwa, he's a snake. Tayari ntabwo ahangaha Scofield yakumvwa, kandi hanze Whistler afitwe. Whistler niyicwa barica umuryango wa Scofield. Bakiraho inosho, hanze hari imyigaragambyo, bigaragambije. Just give me 2 more minutes. Basi nyuma ya minota 2 tuvugane. Vanga agenda yari yatse, basi bavugane iminota 2 yonyine, barayimwimye. That's what you're giving us! You're crap! Dukeneye amazi yo kunywa, tumeze neza, turashonje, uraho ntacyo tumariye. How's your home? Sasa Michael Come out when you nazi uko nari butabare Whistler, natamutabara biramuzambasha. Kwa mwana mutunyeye kumfasha gushakira mvanira akanyanga rukore. I need it now. Nkeneye kanyanga basi yuzuye akabido. It's not the time for party. Bring it to me and my son. Ah, mva nkeneye kanyanga yuzuye akabido vuba vuba byihuse n'umugozi. Se kari ko kanyanga ahantu nk'aha ngaha tutari muri party ni iyiki? Wishakira kanyanga kuba ku ruhande haha rusa munyezi ngo ni Versailles. Ya te está esperando ese tipo. Hari wahaje, ni muri banke. Ver a Madrid. Mbese ngo ni banke Ah, estaba esperando. de Versailles. Sofía Lu. Ndetse bageze aha ngaha uhakora wakira abakiriya, umwe mu bakozi baho yitwa ngo ni Vera Madrid, mafilimi iri aha. Gracias. Iya aderese yatanzwe ngo V Madrid Versailles 1989. Ver a Madrid. Yitwa Vera Madrid. He estado esperando mucho tiempo. Sofía Lugo, Nanjye nitwa Sofia Lugo, niyo mazina yanjye. novia de James Whistler. Ni njye mukunzi wa James Whistler, girlfriend wiwe, chérie, fiancé. Usted está. Oya, ahangamiza agace gace, acunga yitonze akandiko kahawe murumuna we wa munsi agiye kwicwa. Undi muntu kagezeho ni uyu mukobwa. Un momento. Ah, rwose bigaragara ko ahangaha ariwe ufite uburenganzira ku mitungo ya James Whistler. Mu gihe adahari waza ukanabikuza ukanabitsa. Uyu yitonze acungira hafi uyu muntu wahawe akandiko kameze nk'akacu ni muntu ki? Kombe hakuno ya hari mugenzi kajya muri Amerika asange umukunzi we muri Chicago. Bella. Illinois. Mi novia está embarazada. Ufite umwana mwiza, nanjye turatwite. Tiene. Felicita.